urumva ahubwo byemere ntabyemere rwose ngiye miteye nyigushyiramo asidana wabyemeye basi please urumva ibintu ntabwo umuntu byatabizi ngize uko niba ufite undi mukunzi ugireka kuri gumbeshya ku makomenti muri comment ndi umukunzi wawe muri comment hari ikintu utumva uzi byana bayifunze muri filme ahubwo sibwo natambuka none bahita banca noneho ndi imbere ya kamera hano rwose irahenze ntibwire ngo hasine ushaka kunibwa iroye turi muyirebe mwese rwose iyi mpeta irahenze ntago ari hafa umuntu witwa Eric uramuzi Eric wahi Eric ukina nawe amafilme man gusugo umuntu namumenya nago namumenya pe kubera iki kuko yavuze kumbaza kenshi cyane ambwira ngo yarakwemera n'iki byose reka muvugishe numve ko muvugisha ari hafi ko twavuganye ashaka kunsuza se nyine ngo muhure nyine yes yore twari dusoje dushatse waza nyine waza mugahura nta kibazo muri banga ku minota nk'ingahe ya nyine yambwiye ko ngo ukunda ukuntu wakitinga ngo yakubonye muri gashiki ubwo nyine yifuza ko mwahura ni gute wakwakira public y'abantu bifuza no kuba bahura nawe yo Diana ubase uyu kwise nabwiraga ngo ni Eric n'umujamo wanjye Imana Stone umva sumana ubu ukoze umuti byatari bitese cyane fresh cyane nayo nashaka guhura nawe urabona ukungurira ka Diana nitsi nyinshi wana cyane byatari akazi karaguhugije ndakubona bikomeye cyane muri comment zanjye rwose naburaga mbona wandikamo umbwira uri cyuri umuntu nyemera ndagukurikira urabizi rwose yes nanjye noneho nahigereye rwose umva ntanyajya nkubona ku mafilme nkavuga ati rwose ariko ubundi mwazampuje na Dana nabisabye Asumani navuga ati rwose uzankora ku kantu rimwe rimwe none akoze umuti nk'abantu mwese mufite impano zigiye zitandukanye ni mu gihe kwereka abakunzi ba TV na Nyarwanda ko muri abacteurs n'abactrices mushoboye nyine nimba mwakwakitinga uyu nguyu uri sheri we mukundana cyangwa se sinzi aho ngaho nyine ibyaye dutegura script of course okay birashoboka cyane Asumani rero we baduhuje ntacyo iyo script ashobora kuba yadusomera wenda tukareba uko tuyagitinga ariko numva ari ibintu bisanzwe kuko nk'abartiste kamwe mu abantu menyereye mupanga nyine umwe yaba ari Stone ukunda cyangwa umukunda ushaka ko twagitinga ibintu by'urukundo base ngiye na Dana ariko twahuye kuri stage ubu subwo twakundana natangiye Imana ari hayi rarenze no mujama ariko ntabirenze ahubwo ngiye bajya munayimbizi neza ko Dana turi buze no gukundanira hano kuri stage kuko naje nanyiteguye rega urwo rukundo se ruraganisha ku cyasima birarangiye nyine muzi ko gutangira kereka nimba umva utankunda nabirenze ariko Diana nabirenze kabisa ntaho se ubirimo neza se ariko buriya Dana njye nawe wenyine n'umwana mwiza bari biniga yanjye reka nkubwire turetse iby'ubuniga no kuba waranyemeye ni nkaho yose ngende no mu rukundo uri mu rukundo byanyabyo wallahi ngende mu rukundo ubizanye imbere ya kamera kuko uri mu rukundo asubara ibintu nkoreye I'm serious n'ikimenyimenyi nene nyitumiza muri Amerika naje nyizanye sibyo ngiyi naje nyizanye ahubwo se urabyemera urabyemera ngende itere mitenye kwandika mvi hano rwose irahenze ntibwire ngo hasine ushaka kunibwa iroye turi muyirebe mwese rwose iyi mpeta irahenze ntago ari hafa uvuge ngo ingari ari buhita yikuramo umwanzi nambaye birumvikana iyo wambaye urabona ko aho yambaye rwose ahubwo ngiye rwose naje Stone Jim wabo nunguye urupfu ibi bintu se reka tuzabishakira ikindi gihe oya Diana reka nkubwire burya icyo bita surprise urakizi ni ikintu gitunguranye sibyo surprise mbega surprise ahubwo Asumani uraza kumugura nirwaga mbyumva muri comment ndi umukunzi wawe ndi umufana wawe ndi iki nimba uri umukunzi wanjye byemere kuko nanjye namaze kugwa mu rukundo ndi umukunzi wawe nyine nkunda umufana wawe bya filme bya filme cyo niko ntajya mbimenyerara umva nkubwire nge rwose uzi byana bayifunze muri filme
ahubwo si ubwo natambuka none bahita banyica noneho ndi imbere ya kamera noneho yipfukama ko bazanyica njyewe rwose njye ndaritera urumva ahubwo byemere ntabyemere rwose njye miteye nyigushyiramo asidana wabyemeye basi please urumva ibintu ntabwo umuntu byatabizi ngize ko niba ufite undi mukunzi ujye ureka kwirirwa mbeshya mu makomenti nyine muri komenti ndi umukunzi wawe muri komenti hari ikintu se utumva ni muri komenti gusa ni muri komenti wenda kwemera umva nkufatiraho ikiti role model reka nkubwize ukuri njyewe mba nshaka umukunzi urumva nimba uri umukunzi wanjye muri filime muri muzika ahantu hose ariko se ubundi nimba noneho njye waramenyanye imizigo yawe uzantumire dukora imizigo ifatika Diana reka nkubwire ndimo nyine nk'umufana wawe ukomeye okay nicyo wifuza nicyo nifuza urukundo rwanjye se ndusubiraneyo iyi mbeta yanjye naguze mu madolari amadolari 200 ivi nateye hasi ndisubizeyo basi yitwara ariko basi yitwara uzankunde nyuma y'igihe ariko basi wemero yambaye batwara batese nyine ishaka kuyikwambika rwose urumva njye ndashaka kuyikwambika urumva nari nambaye indi iyikuremo nongeye nkwambikiye ariko wayibonye reba ariko uburyo iwe ndayishyira muri kano kaboko niho numva ashaka kuyishyira reba uburyo ihenze we mwese muyirebe rwose abereke ahubwo se ntunagwamo se bakunzi ba TV9 Rwanda rero murabona ko amata bya amavuta murabona ko duhuje Stone G na Didi Diana ubwo ngubwo ibindi nakagaruka kuri TV9 Rwanda ikiganiro ni The Talent Cage ciao yes asman